nisuze kandi ngushimire ko wahisemo komeza gukurikira BTN TV by'umwihariko ukababanye natwe mu biganiro byacu bya mu gitondo. Ishimire bagenzi banjye bamaze kubana namwe mu biganiro bitambutse, harimo Karera wagejeho igice cya mbere cy'ikiganiro BTN Morning Live, ndetse Jules babagezeho incamake z'amakuru avugwa muri siporo uyu munsi. Hanyuma rero nkuko bisanzwe iki gice cya kabiri muri hamwe nange Jean de Dieu Byukusenge, aho tuba turi mu mwanya cyangwa se mu isaha y'umutumirwa. Ushaka kuvuga uti umutumirwa w'uyu munsi dufite nindi, ni benshi murabibona. Hanyuma icyo tuza kuganiraho uyu munsi ukaba ari imyiteguro y'umunsi mpuzamahanga wahariwe kuzirikana ku iterambere ry'umugore, umunsi uba ku itariki ya 8 z'ukwezi kwa gatatu buri mwaka. Hanyuma imyaka ikabibaye myinshi mu Rwanda twizihiza uyu mwaka. Nibyo tuje kureba rero, tuvuga ngo umugore ku ruhembe mu iterambere ikaba ariyo nsanganyamatsiko y'uyu mwaka. Mfite rero abatumirwa batari bake kandi baturutse ahantu hatandukanye, by'umwihariko reka nakire Madame Muteteri Yvette, akaba ashinzwe ibikorwa by'ubukangurambaga muri CNF cyangwa inama y'igihugu y'abagore. Madame, tubaye ikaze. Aha, si wowe wenyine rero, kandi turi hamwe n'undi mugabo witwa Ngayaboshya irindi ni Silas, akaba we aturutse mu muryango witwa Rwamureke, akaba ashinzwe ibikorwa na programme. Tubaye ikaze. Murakoze cyane. Yego, ntabwo ari bo gusa rero, kandi turi hamwe na wa Maria Oliver, akaba aturutse mu muryango mpuzamahanga witwa Care International, nawo ukaba ugira uruhare rukomeye mu iterambere ry'umugore hirya no hino mu gihugu, mu byaro, mu turere dutandukanye two mu Rwanda. Reka nawe tumuhe ikaze. Murakoze. Yego, nawe rero udukurikiye tuguhaye ikaze, ukomeze kwiyumvamo ko utari umushyitsi, kandi nk'uko bisanzwe ikiganiro cyacu muba mushobora kukigiramo uruhare. Ushobora kohereza ubutumwa kuri telefone iri kuri ekara yawe, hanyuma tukaba dushobora kusangiza abandi bakurikiye BTN TV. Hanyuma dutangire ikiganiro cyacu, duhere kuri Madame Yvette. Muri CNF muduteganyiriza iki ku bijyanye n'umunsi mpuzamahanga w'umugore? Murakoze. Muri uno mwaka turateganya ibikorwa nk'uko n'ubundi dusanzwe tubikora mu myaka yashize. Turateganya kwizihiza uyu munsi ku cyumweru nyine ku itariki ya 8, kwizihizwa mu turere twose ku rwego rw'umudugudu. Hakaba hateganyijwe rero ibikorwa bitandukanye abaturage bose bazitabira, ariko byose bigamije iterambere, cyane cyane iterambere ry'umuryango n'umugore muri rusange. Tutarakurekura uyu munsi mpuzamahanga w'umugore mu Rwanda, umaze kwizihizwa inshuro zingana iki? Iyo murebye nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi, hahindutse iki ku buryo twavuga tuti hari impinduka zigaragara mu bijyanye no kwizihiza umunsi mpuzamahanga w'umugore? Murakoze. Ubundi ku rwego mpuzamahanga uyu munsi watangiye kwizihizwa muri 72, ariko mu Rwanda twebwe twatangiye kwizihiza muri 75. Bivuga rero ko ubu tugiye kwizihiza muri uno mwaka izaba ari inshuro ya 45. Tukaba rero ari ibyo kwishimirwa cyane, kuko mu by'ukuri twavuga ko tumaze kugera kuri byinshi mu birebana n'iterambere ry'umugore, tugendeye cyane cyane muri nzira nkingi z'iterambere ry'igihugu, ubukungu, imibereho myiza n'imiyoborere myiza. Hari byinshi twavuga umugore yagezeho, umugore ntakiri wa wundi wicara cyangwa se uba mu gikari ntagaragare, ntagaragaza ubushobozi afite, ntagaragaza ububasha afite. Ubu nawe yarahagurutse, mbese afatanya na mugenzi we n'umugabo, cyangwa se afatanya n'umuhungu kugira ngo bose bafatanye mu iterambere ry'igihugu. Cyane cyane iyo urebye mu nzego z'ubuyobozi usanga ko abagore nabo basigaye bagaragara mu nzego zitandukanye, barahari haba mu minisitiri cyangwa se mu nteko ishinga amategeko, ndetse no mu nzego z'ibanze mu bayobozi b'imidugudu b'utugari, abagore barimo baragaragara kandi baragaragaza ubushobozi. Murakoze cyane. Reka ngaruke kwa Madame Olive. Iyo umuntu avuze ngo umugore ntakiba mu gikari, ntakije iyo ngiyo, tukanabihuza n'insanganyamatsiko dufite uyu mwaka ivuga ngo umugore noneho ku ruhembe mu iterambere, mpita nibaza abantu b'abafatanyabikorwa b'igihugu, abafatanyabikorwa b'inama y'igihugu y'abagore, harimo n'umuryango Care International, mwe mu mikorere yanyu ubundi mukorana mute n'umugore? Care ikora ite, ikorera hehe mu magambo atari menshi? Hanyuma unatubwire
kuri iki kinje uvuga ngo umugore asotse mu gikari noneho abaye umuntu wo kurata ndetse yo gukora ibikomeye nakoze mbere na mbere ndanagira mu mvuge ko umuryango kwikorera mu gihugu hose kandi tumaze imyaka igera kuri 35 mu gihugu uyu munsi rero dufite ibikorwa bitandukanye dufatanya yaba ari leta inzego zitandukanye za leta ndetse n'imiryango ya société civile ariko mu by'ukuri muri gahunda yacu umwana w'umukobwa n'umugore nibo dushyira imbere cyane iyo tuvuze ibikorwa byacu urugero natanga n'ibijyanye na gahunda yo kwizigamira no kugurizanya iyo ni gahunda usanga abagore bitabira cyane kandi iha ubushobozi umugore kugira ngo yumve ko nawe afite ubushobozi bwo kuba yabona icyo yigeza iyo urebye rero usanga akenshi barahugurwa bakamenya bakagira ubumenyi buhagije mu bijyanye no gucunga imari yabo ariko bakamenya n'impamvu bagomba kwizigamira ugomba kugira viziyo nk'uko igihugu kiri dutoza kumva ko ugomba kwizigamira ariko ufite intego rero nabo iyo bamaze kurasa ku ntego usanga bagira ibikorwa bitandukanye yaba ari ibikorwa wenda byo kugura ibikoresho bakeneye mu rugo kuko kenshi usanga bari nk'abadamu baba koko mu by'ukuri bari nk'ubudehe bwa icyiciro cya mbere cyangwa icya kabiri cy'ubudehe babandi tuvuga ko batishoboye ariko iyo amaze kugira ubumenyi mu bijyanye n'uburyo acunga ka business ke usanga mu by'ukuri afunguka mu mutwe ariko akagira n'ubumenyi buhagije bwo kubasha gutinyuka kwegera ibigo by'imari agahabwa inguzanyo dufite abadamu ba rwiyemezamirimo ubona ko basigaye bafite ibikorwa bigaragara ndetse bakagira n'uburyo batanga n'akazi muri community rero turaza kubisesengura turebe icyumvikana nuko mugira uruhare rutuma umunyarwanda kazi akirigita ifaranga nk'uko bivugwa nk'uko bikunda gukoreshwa tutaragaruka muri CNF ngo tubwire noneho ibibazo byugarije umugore muri rusange reka ngaruke kwa Silasi umuntu ushinzwe ibikorwa muri Rwamureke ubundi Rwamureke nayo ni ONG ni ikigo cya leta umuntu wumva Rwamureke yavuga ko ariki murakoze Rwamureke ni umuryango utari uwa leta ariwo ONG noneho ukaba ari umuryango nyarwanda ufatanya n'abandi bafatanyabikorwa nyine cyangwa se indi miryango mu guharanira ko uburinganire n'ubwuzuzanye ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye ryagerwaho ariko umwihariko wacu rero tukaba dushishikariza abagabo mu kubigiramo uruhare bateza imbere imyifatire imyitwarire n'imigenzereze myiza ya kigabo imyifatire n'imigenzereze myiza ya kigabo Rwamureke imaze igihe kingana iki mu Rwanda Rwamureke ikaba yaratangiye ibikorwa byayo mu Rwanda mu mwaka w'2006 bivuga ko ubu imaze imyaka 14 ikora ubungubu tukaba turi mu turere 13 ariko hari n'igihe twagibaye mu turengo utwo ngutwo mwagarutse mu ibyo bigenda bihindagurika bitewe n'imishinga turi gushyira mu bikorwa hanyuma ikindi nakongeraho nuko ibikorwa byacu biri nko mu nkingi enye inkingi ijyanye n'ubuzima hakaba inkingi ijyanye n'uburezi ndetse n'urubyiruko iyo ni ya kabiri yibanda cyane cyane ku rubyiruko noneho ikorera cyane cyane mu mashuri n'ahakikije hakaba n'inkingi iri ku rwego rwa community cyane cyane ikora ku bijyanye n'ubutabera bushingiye ku buringanire n'ubwuzuzanye hakaba ariho n'inkingi yo kwiyubaka nk'umuryango kugira ngo turusheho gutanga reka tusubire kwa madame Yvette nari mvuze ngo atubwire ibibazo byugarije umugore birumvikana ko mvuye kuri Rwamureke nkagaruka kuri CNF ndagira ngo mutubwire ibibazo umugore yaba afite mu muryango uyu munsi dushobora kuba tuti ari kurwana nabyo kandi n'abashaka kumufasha nabo bahaguruke bamufashe kurwana nabyo mu muryango hari ibibazo mubona umugore agifite kugira ngo twumve niba Rwamureke ari cyo dufasha murakoze ntago twavuga ngo harimo ibibazo bikomeye cyane ku buryo byatuma abantu bahangayika ariko nanone
bacumuga mu Kinyarwanda ngo nta byera ngote haracyarimo ibikigaragara tukirimo kugira ngo duhangane nabyo kandi nabyo dufite icyizere ko bizarangira cyane cyane twareba cyane cyane kurebana no kwimakaza ihame ry'uburinganire mu muryango hagati y'abashakanye haracyarimo imyumvire ikiri hasi kuri bombi yaba umugabo yaba n'umugore ariko cyane cyane ikibazo cyo ugasanga nabyo birimo gutera rya hohoterwa bibera mu muryango kwa kutumvikana hagati y'abashakanye baricana baragira gute icyo kibazo rero cyihohoterwa nacyo kiracyagaragara mu muryango bitewe n'iryo hame ry'uburinganire hanyuma ikindi nubwo tuvuga ngo abagore bamaze gutera imbere muri gahunda zitandukanye ariko haracyari benshi nanone bagifite kwitinya abagore ubwabo ubona bagifite kwitinya cyangwa se baba bafite ubwoba cyangwa se nyine imyumvire itarazamuka cyane cyane ubwo wenda nabivuga mu bukungu nk'uko Kenya idufasha ibidufashamo ku buryo buhagije ariko abagore ntabwo turababona cyane mu gukorana n'ibigo by'imari cyane cyane baracyafite ubumenyi bukeya mu kugira ngo bakore imishinga bawukurikire umushinga wunguke mbese bakorane neza n'ibigo by'imari nk'uko turareka tuze kugera hako nitubona umwanya ariko nari mvuze cyane cyane mu muryango mu muryango Madame Yvette aravuga ko hakiri ikibazo cy'imyumvire yavuze icyo kwitinya avuga ikibazo cy'uko abantu atarumva neza ihame ry'uburinganire ndetse n'ubwuzuzanye bw'umugore n'umugabo yabivuze neza hari igihe wundi ahita avuga ati abagabo ntabwo babyumva abagabo ntibarabishyikira ariko yongeyeho ko n'abagore nabo atari shyashya icyo kintu cy'imyumvire ushaka kutubwira ko gituruka kuki ituma imyaka ishize ari 45 abantu babizihiza umunsi mpuzamahanga w'abagore imyaka ikaba ishize ari 20 n'indi irenga 25 leta y'u Rwanda ishyize imbaraga mu kintu cyo kuzamura ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye ariko abantu bakaba bakigenda bigurunege bituruka kuki reka tubanze twemere ko hari ibyagezweho ndetse byinshi cyane kuko Yvette yabivuzeho ntago ndi bigarukeho ariko nyine tuvuge ko ubu ngubu tugenye aho tugiye gutangirira n'ubundi twasanga hari ibibazo byinshi cyane mu muryango rero nabwo twumve ko atari mu muryango mu rugo gusa abivuze neza ati n'abagore nabo haracyarimo kwitinya icyegeranyo cya DHS cyo muri 2015 cyerekana abagore 40% by'ababajijwe ko bemera ko hari impamvu yumvikana yo gukubitwa mu gihe batakoze ikitwa nyine ko ari imirimo yagenewe umugore harimo no kugisha impaka umugabo nabyo biri mu mpamvu iyo ni impamvu yemewe yego ati ni impamvu yemewe yo gukubitwa yo guhanwa kubera ko wagishije impaka umugabo icyo rero ngira ngo nicyo kintu tugomba no kwibandaho cyane ntabwo ari imyumvire iri mu bagabo gusa na ya myumvire ntiyubakwa n'abagabo gusa ahubwo yubakwa n'abagore cyane cyane ko uburere bwo kwishyiga butangwa muri sosiyete yacu cyangwa umuryango mugari wacu usa naho wiganzwa n'abagabo ukiganzwa n'abagabo uburere bwo kwishyiga butangwa cyane cyane n'abagore ni ukuvuga ubundi impamvu muzi y'ubusumbane y'ihohotera yo kuba tukivuga ngo umugore ku ruhembe mu iterambere bivuga ko akiri inyuma nibyo twubaka mu muryango mugari ugasanga nibyo bigenga dufite n'amategeko meza dufite na za politiki nziza ariko ugasanga bya bindi bikigenga ya mirongo yagiye mu myumvire mu bantu kandi kagenderwaho haba ku muryango mu rugo haba mu aharukikije ndetse no mu myumvire yose yabize n'abatarize n'abagize gute ugasanga iracyazana bwa busumbane iri muri cya gisobanuro umuryango mugari guha kuba umugabo no kuba umugore imyitwarire imyifatire birya navuze cyangwa se ibyemerwa ku mugabo byemerwa ku mugore ugasanga ari byo nibyo bikizana ubusumbane nabyo bikizana ihohotera
rinasobanurwa ukumva rirashyigikirwa mu muri ya myumvire rikazana rero nuko hari abagore benshi bakitinya kandi bakumva nibyo kukara abagore akumva afite uburenganzira bwo kwitinya kea igafatanya n'abafatanya bikorwa natwe turimo tukagenda ariko wa mugore akumva we ibyo atabijyamo ahubwo akumva na wa mugabo na wakumva yajya muri biriya ndetse harimo no kuba yakora nihohotera naryo rikemba aho ni mu muryango warutangiye gukomoza ku kijyanye n'ubukungu cyangwa se ubuzima bugaragara hanze y'umuryango ariho hazamo kakantu ko kuvuga ngo nawe yigire ashobore uyu munsi mubona ibibazo bikirimo ku bagore uretse kare marimo vuze ko gukorana n'amabanke bakirimo intege nke ibintu bijyanye no gushinga ma business akomeye kugira ijambo umuntu ntibamujyane bamukurura ubona ubu bihagaze bite ku mugore twavuga ko nabyo byateye imbere kurikije aho umugore ageze twavuga ko mu byukuri byateye imbere kuko abagore usigaye ubabona ari abo bari muri za business zitandukanye bagapiganirwa amasoko bakayatsinda ubwo ndavuga abamaze kugera ku rwego rwo hejuru cyane ariko nanone ntabwo dukorana n'abo ngabo bari hejuru cyane gusa tuba dushaka ko na wa mugore wo hasi wa wundi wo mu cyaro se cyangwa se babandi twirirwa tubona wenda bafite bacuruza mu muhanda nabo twifuza ko bavamo bakaribo cyane cyane tugendeye kuri politiki iriho yo kugira ngo dukorere mu bimina dukorere mu makoperative ariko ikibazo kikiriho ntabwo abagore bose ubona be bakangukiye kujya muri ibyo bimina kugira ngo bakorere bizamuke nyine bibe koperative kuko niyo politiki nicyo tubifuriza haracyari abagore benshi usanga bagikora ubucuruzi mbese buta butemewe buciriritse bukiri hasi abo rero niho ikibazo kirimo kugaragara twifuza ko nabo nkuko dukorana n'abafatanyabikorwa ko nabo bareka ubwo bucuruzi nabo bakajya reka mbere yuko tukwemerera madame Riva tubwira abantu badukurikiye ko uburyo bwiza bwo gusangira natwe ibitekerezo wohereje ubutumwa biroroshye ko tubusoma hanyuma abantu baduhamagara barabaritse gatoya turebe niba tuza kubona akanya ko kuba twabakira wari ushatse kugira icyo wongeraho nagira ngo nongere ku cyo madame Yvette yaravuze urebye hanze y'umuryango izindi mbogamizi umugore agihura nazo urebye gahunda y'iterambere cyane cyane mu bijyanye n'imiyoborere myiza turazi aho umugore cyane cyane mu nteko ishinga amategeko n'ahandi uburyo umugore yumva mu bushobozi ariko iyo tugeze mu nzego z'ibanze haracyari imbogamizi cyane cyane abadamu kwiyumva ko bashoboye ngira ngo bigeze kubivuga ariko ugasanga niyo habaye wenda nk'inama ni umuganda se cyangwa se n'inteko y'abaturage ugasanga na ba badamu bagiye muri izo nama wenda aragiye yicaye ntatanze ibitekerezo ugasanga aragiye yicaye hari inyuma arimo kwibaza ati mama sabana nasize mu rugo ese umunsi bararya iki ugasanga nta nubwo ya nama agiye abashe gutanga ibitekerezo kandi ababifite hari igihe ababifite ariko ntabashe kubitanga kandi murabizi iyo utabashe gutanga ibitekerezo ntabwo ijwi ryawe ryumvikana niyo mpamvu rero akenshi usanga dushishikariza abadamu cyane cyane babandi bakiri mu rugo bumva ko agomba gukora imirimo yo mu rugo akagira umwanya wo kujya mu nama ariko ndetse tukabasha no kubongerera ubushobozi yaba ari abafite ubumuga yaba ari abajene kugira ngo ijwi ryabo ribashe kumvikana mu by'ukuri iyo tuvuze nka gahunda y'imihigo ni gute abaturage babigiramo uruhare kugira ngo tuvuge tuti niba ari ibibazo abagore by'ihohoterwa cyangwa abana b'abakobwa baterwa inda bakiri batoya cyangwa se bafatwa ku ngufu ni gute ibyo bibazo bigaragara mu mihigo kugira ngo umudamu nawe yumve ko bwa buyobozi bumwitayeho bubasha gushyiraho ingengo y'imari hanyuma nawe ibibazo bikabasha gukemuka ni ngombwa rero ko tubashishikariza tubahugura kugira ngo bagire ubumenyi najya muri ya nama atange igitekerezo kandi ahagarare yumve ko afite ubushobozi yifitemo ubwo bushobozi bwo kubasha kuvuga kandi igitekerezo kiwe kikumvikana utaradusubiza ijambo hari gahunda mwigeze tugeze kubona mugira yitwa ikarita nsuzumamikorere iriya karita ikorite igira uruhe ruhare mu iterambere ry'umugore iyo ni gahunda ifasha inzego za leta ndetse n'abaturage aho bicara
abaturage bakareba gahunda zisanzwe ziriho yaba ari serivisi leta igomba gushyiraho cyangwa se igomba gushyira mu bikorwa bakavuga bati mu by'ukuri twe twifuza ko iri terambere twabona ibi n'ibi bakareba serivisi zihari bakareba wenda n'izidahari hanyuma ubuyobozi nabwo bukicara nabwo bukihamanuta icyo gihe icyo tuba tugira ngo tugamije no kugira ngo habeho ibiganiro hagati y'abatanga serivisi n'abazigenewe noneho habeho ibiganiro habeho no gushyiraho gahunda y'uburyo ibyo bibazo byakemuka iyo rero karita z'isuzuma mikorere tuyikora cyane cyane mu nzego za leta ariko no mu mashuri aho usanga abana b'abakobwa n'abahungu bagaragariza ubuyobozi bw'ikigo ndetse n'ubuyobozi bw'akarere cyane cyane abashinzwe uburezi ibibazo abana b'abakobwa cyangwa se abana b'abahungu bahura nabyo nk'iyo tuvuze icyumba cy'umukobwa mu mashuri twavuga ihohoterwa ni gute tubasha kongerera ubushobozi abo bana kugira ngo nabo bagaragaze ko mu by'ukuri serivisi zihari nabo bafite uburenganzira bwo kuzibona ariko n'iryo hohoterwa ribashe gukumirwa kuko tubizi ko abana b'abakobwa cyane cyane bagiterwa amada cyangwa bagafatwa ku ngufu cyane cyane iyo bari mu mashuri cyangwa basohoka bava mu mashuri bataha nabyo bikaba imbogamizi zikomeye cyane murakoze cyane ubwo muri gahunda dufite ya BTN yo kugenda twagura ibiganiro na serivisi zituma umuturage amenya amakuru menshi twibwira ko tuzagenda dufatanya tukasobanura imikorere yanyu reka ngaruke kuri Rwamureke haravugwa ibibazo byinshi umugore afite mu Rwanda ugiye kuvuga wese ugasanga ahita avuga ihohoterwa rikorerwa mu ngo ihohoterwa rikorerwa mu ngo tuzi ko rikorerwa ku mubiri rikorerwa ku mutungo n'ibindi bitandukanye ariko umwe mukavuga muti hari imigirire n'imigenzereze ya kigabo tadushaka ko abantu bayimenye bakayumva iyo uvuze imigirire myiza cyangwa imigenzereze ya kigabo ni iyihe ese imibi yo ni iyihe mu bisobanuro gute urakoze ni nari navuze nti ikibazo muzi ni kusanga hari uko abana b'abahungu batojwe batozwa iyo mikorere imigenzereze n'imyitwarire abana b'abakobwa nabo bagatozwa indi kandi ugasanga y'abana b'abakobwa batojwe niyo kwemera kuko ngira ngo ni ikintu kigari kijya mu nguko nabivuze mu bigenga umuryango mugari ku buryo usanga no kucyubahiriza ntabwo bikorwa n'abakobwa cyangwa n'abahungu ikibazo mbajije ubundi dukunda kugikora mu mwitozo ku buryo ntari buguhe liste ariko nshobora gutanga ingero yerekeranye nshobora no guhera ku cyo Riva yarakomojeho ugiye mu nama uracecetse kandi ibyo biremewe bifashwe nk'ibisanzwe urumva ni imigenzereze itozwa cyane cyane abakobwa bacu bakarinda aba bagore kandi itari myiza kuko ashobora no kubacecekanya ubutunzi kuko turabizi ko ubu kapitale cyangwa igishoro gikomeye ni ibitekerezo muri isi ya none hanyuma ku rundi ruhande ndi akaba yaratojwe ko niwe uza dominate niwe uzaganza ikiganiro ibitekerezo bye aba ari byo abandi bagenderaho ugasanga biratujyana no biratujyana no kuri ku muvuduko mutoya mu iterambere kuko abihariye bya bitekerezo hari ibitekerezo byapfukiranywe hariya hari urundi rugero rukunda kuza cyane iyo turi gukorana n'abantu ubusinzi ugasanga kunywa inzoga birafatwa nk'imigenzereze gusinda ni umugenzereze y'abagabo umugabo wasinze n'ibindi bisanzwe ubwo bakabona ko binamubereye ariko n'umuntu anywa agacupa bavuga uyu munsi yatashye ahumura nka papa urumva niba atanyoye nta humura nk'umupapa kandi kunywa za nzoga nyinshi birazana no kurwana niyo abantu bari kurwana n'abanyamakuru nabo bakabikora cyane niba umugore yarwanye bakabitangaza cyane bavuga bati abantu b'ababyeyi abantu bike ariko abagabo barwanye bigafatwa nk'aho bisanzwe hazamo n'ibindi bijyanye no ku
no kwiba no kugira gute no gufata ku ngufu abana mu mashuri mu byo dukorana n'abandi bafatanya bikorwa umwana w'imyaka 12 ukamubaza uti uri mu nzira uri umuntu uciye ku mukobwa n'umuhungu bahagararanye mu mwijima yabwiye umuhungu ati wibuke ubakaga abamubwiye iki umwana w'imyaka 12 aramubwira ati abavuze ati wa mwana w'umukobwa ntaguciki yakemera atakemera nibwo uzabubaye akagabo ni urutonde rwinshi no rurerure ariko ugasanga twagiye tubivoma he mu byukuri bwa burere bwo kwishyiga hari ubutumwa bugenda buhabwa umuntu bumubwira ko ari kwa azaba umugabo harimo ibibi yagiye mu muryango mugari hari ibindi hafata yagiye ku ishuri mu byasoma no mu biki ingero nziza ngira ngo ubuho birimo bigenda bikosoka kuko rebu turakorana cyane ingero nziza z'abagabo babaye ibihangange ugasanga ni abagabo akumva we afite uwa mukobwa ari kwiga ko afite uburenganzira bwo kutazaba umuntu ukomeye bwo kutazaba rwiyemezamirimo ukomeye we akabifata nk'aho ari n'uburenganzira yakumva indirimbo zica ku maradiyo kuri televiziyo akumvamo za mesaje n'ubundi zimugira uworoheje n'izigira wa muhungu hose ukabusanga rero byaragiye biba ikintu twita kiri system kinini cyane urakoze cyane akaba ari byo bitera reka dutangire turebe niba hari abantu batohereje ubutumwa hari umuntu uhereje ubutumwa hano ntabwo busobanutse cyane ariko ntitubura kubusoma yavuze ngo ntibyoroshye jyewe nkorerwa ihohoterwa ritoroshye ndakandamizwa cyane yatubwiye amazina ye ntiyatubwiye naho ari ariko byari kugira ngo amenye ko ubutumwa bwe twabonye kandi tubusomye reka tugaruke kwa Yvette na CNF iyo tuvuze umugore ku ruhembe mu iterambere nk'insanganyamatsiko y'uyu mwaka hari ibikorwa bitandukanye CNF yashyize imbere muri byo nkunda kugaruka ku muhigo wa mutima w'urugo ubungubu umuntu ukurikiye BTN avuge ko umuhigo wanyu wa mutima w'urugo mugeze hehe harimo tuye tubazo murakoze ariko wenda ntarajya kuri icyo mbajije ndavuga kuri icyo cy'umuntu uvuze ati ndi gukorerwa ihohoterwa ndumva hari ariko avuze niba ntibeshye ndumva ntabwo yakorerwa ihohoterwa mu gihugu kandi hari inzego zitandukanye zishinzwe kumufasha zishinzwe kumurenganura ndumva ya hari za ribu hari polisi ubwo nimero ye kiri hano tuze kuyiha mu mvugishe mukomeze rero tumufashe hanyuma ku byerekeranye n'imihigo kuko hari imihigo ubungubu ya mutima w'urugo niko tuyita abagore bafite ibumbiye muri ziriya nkingi eshatu hari mu bukungu mu miyoborere myiza no mu mibereho myiza kandi igakorerwa ku rwego rw'umudugudu umudugudu umwe muri buri murenge mu karere niho iyo mihigo twifuza ko uwo mudugudu uzazamuka kuko ukaba umudugudu w'icyerekezo mu by'ukuri abagore barimo kuyikora mu bushobozi bwose bafite barimo kuyikora ariko si bo bonyine barimo gufatanya n'abayobozi b'inzego z'ibanze barimo gufatanya n'urubyiruko barimo gufatanya n'izindi nzego zitandukanye ntago rero navuga ngo umuhigo wenda twarawesheje nk'uko twifuza uracyarimo gukorwa kuko ibyinshi si nini bikorwa uvuga ngo birakorwa birebe birangire ibyinshi ni ibikorwa birebana nko mu mibereho myiza ibikorwa by'isuku ibikorwa by'imirire myiza guca igwingira ry'abana ibyo ngibyo biracyakomeza yego ntabwo kibona abana bari mu mutuku cyangwa se bari bagaragaza indwara z'imirire mibi ngo abenshi ntabwo bakirimo n'isuku twavuga ko dufite aho tuyigejeje mu bukungu nabwo hari ibyo ngibyo byo kujya mu makoperative gukorana mu ikoranabuhanga n'iki ariko icyo navuga ni uko ikimaze gukorwa muri ano mezi kuva mu kwezi kwa karindwi kugeza ubu ni uko abatuye umudugudu bashinzwe kuwushyira mu bikorwa bamaze kumenya uwo muhigo ni iki ugamije iki ugomba gukora iki iyo bamaze kuwumenya rero no kuwushyira mu bikorwa ntabwo bigoye utwo turima tw'igikoni turimo kubakwa mu ngo zose ushobora gusanga urugo rwose rufite ubushobozi buke rufite ako karima k'igikoni imisarani irimo kugenda yubakwa mu kurwanya umwanda
kujya mu makoperative nabwo abagore muri uyu mudugudu twafashe reka dutangiye twakira abantu n'ubwo turi ko twakakira nka batatu twumve icyo batubwira BTN TV allo baramutse neza gerageza kuzamura ijwi ryawe utubwire aho uri n'uri we nitwa Remera ya Kigali ikibazo cyawe ni ikihe nagirango nyine mbabwire olumi yagiye mudushyiraho nka dutatu twakumvise ni ukuvuga ngo ashobora kuba adakurikiye ikiganiro ni iyindi gahunda ya televiziyo yatubwiraga hari undi muntu wanditse ngo turi kubumva neza turahohoterwa ariko duterwa ubwoba n'ababyeyi sinivuze mperereye mu karere ka Huye navuye mu ishuri bivuye ku babyeyi banjye nabaye igicibwa kuri ubu ndi Kigali reka twumve uyu nguyu nawe cyatubwira BTN TV allo agiye atavuze nyemerere uvuga gatoya kuri ubu utanze ubutumwa ngira ngo nk'uwavuze ko yarahohotewe bituma anava no mu ishuri mu by'ukuri turabizi ko nta hohotera ryagakwiye kubaho muri rusange ikindi kandi nta cyakabujije umwana kwiga yaba ari umwana w'umukobwa utwite cyangwa ibindi byose ariko usanga kenshi nk'iyo habaye ibibazo hagati y'abana cyangwa se umwana w'umukobwa agatwita usanga hari igihe ababyeyi nabo baterera bakavuga bati uyu mwana yabaye igicibwa yarakinaniye bityo ugasanga nabo ntibamwegereye ngira ngo rero muri gahunda dushishikariza nuko habaho ibiganiro ababyeyi bakamenya kuganiriza abana babo bakabigisha ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere bakariko bakabaha n'inama reka twumve uyu nguyu kugira tuze gusubiriza rimwe ibibazo BTN TV allo allo baramutse gerageza kuzamura ijwi ryawe ninde tuvugana Janvier Doyanga gerageza kongera kuzamura ijwi tukumve neza Janvier nitwa Janvier Doyanga yego yaragiye hari ubundi butumwa hano busa n'ahari burebure yavuze ngo mwaramutse ihoterwa hano hanze rirakabije gutera imbere k'umugore wo mu cyaro biragoye kuko natanga igitekerezo mu nteko n'ahandi bavuga ko ari inshyanutsi umudugudu wose natanga igitekerezo mu nteko bavuga ko ari inshyanutsi umudugudu wose ukamwanga mfite papa ariko ntiyakwemera ko uzana n'inyoni mu rugo rwe nta kintu wahakorera ubu ngubu twaramuhunze buri umwe abukwe hari n'uza ntagere mu rugo kubera ko atinya papa avuze ati ibaze nawe guhunga iwanyu ukajya kwangara mama yarazerereye ariko bapfuye ubusa kubera ko abo aregera basangira inzoga ntacyo babikoraho hari undi wohereje ubutumwa ati mwaramutse turahohoterwa ba mama bakatubuza kubivuga urumva ni ya myumvire n'ibindi ibyo ngivyo bakatubuza kubivuga ngo wavunitse ntabwo bisobanutse ariko birumvikana ko harimo ka kantu kuvuga ngo turavunika ariko cyangwa turahohoterwa ariko abantu bagire bate ntibabivuge yego ushingiye kuri ibyo bibazo bose barimo kubaza kandi banavuganye biragaragara ko hari ikibazo hagati y'ababyeyi n'abana ariko usanga ababyeyi batabyemera hari nge twigeze guhuza bari abana b'abangavu batwaye inda n'ababyeyi bisa nk'aho bagiye kwitana ba mwana
njyewe ku bwanjye nerekaga ababyeyi ko uruhare runini rw'umwana utwara inda uruhare runini rw'ababyeyi ariko ababyeyi akavuga ati ntago bishoboka ati umwana hari umwana waruhagurutse avuga ati ababyeyi ntibakitwitaho basigaye baba muri za shuguri kandi ntagere n'icyo bageza mu rugo wabona batakwitayeho na ukajya kwishakishiriza ahandi mu buryo yatese kucyo umwana ajya gushakisha ahandi kucyo adatekereza ndavuga nti ugomba kumenya ko yari mbese bagomba kumenya ko ari umwana ata yageze no kuri ya myaka ya adolescence niko nabivuga abafite amaraso ashyushye mbese basabwa kumugira uruhande kumufasha ni ikibazo rero dukwiye kwitaho cyane cyane ku babyeyi hakabaho ibiganiro n'ubushakashatsi burerekana ko bitangirira no kuva umwana akiri mu nda reka duse naho tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu murabona ko ibitekerezo by'abantu biharaho bihurira kandi bigahuriza ku cyatumye umuryango nka Rwamureke kujyaho ubu bigahuriza ku cyatumye umuryango nka Care International ufata gahunda yo kuvuga ngo reka tugire icyo dukora ku bagore ndetse n'ibyatumye Leta y'u Rwanda ishyiraho inama y'igihugu y'abagore reka rero duse naho dufata umwanzuro mwavuze ibijyanye n'imihigo byumvikanye hanyuma Rwamureke watubwiye ingamba bafite ariko icyumvikana n'ikijyanye n'imyumvire reka mba nse naho ari bo mbaza mubona urugamba tuzarutsinda kugeza ryari no kubibona gusa ahubwo ni ubunararibonye twabonye mu bikorwa twagiye dukora ibikorwa turi gukorana na Care Majyepfo mu mushinga witwa GWEP ibikorwa turi gukora Musanze n'ahandi ni ikintu abantu bakeneye no kubageraho tukicara tugasobanukirwa ni ukuvuga abantu bagatekereza ku bibazo ku buryo bwimbitse bakareba ngarutse nko ku mwihariko wacu guhohotera cyangwa se ya myitwarire iganisha ku ihohotera igira ingaruka no ku bagabo ubwabo ikindi ingarutse no ku nshingano no ku nsanganyamatsiko y'umwaka umugore ku ruhembe mu iterambere ni ukuvuga umugore ku ruhembe mu iterambere twebwe bande rero tuzakoresha iriho kuvuga ngo ndi umugabo iterambere ry'umugabo gore nanjye ni ryanjye ni ukuvuga rero ndangiza cyangwa se nsoza abagabo bagombye kurekeraho kubona ko iterambere ry'umugore ari ikibazo kuri bo ahubwo bakabona ko urakoze cyane hanyuma tugaruke kuri Care International iri jambo rimwe umugore ku ruhembe mu iterambere ngira ngo ni inzira ndende ariko ni inzira mbona turi mu nzira nziza kuko hari byinshi byiza tumaze kugeraho ariko nk'uko twabigaragaje haracyari inzitizi haracyari akazi ko gukora dukeneye gufatanya twese ngira ngo ikintu cy'ingenzi ni uko buri wese yumva ko iterambere ry'umugore uburinganire n'ubwuzuzanye ari inshingano ze ntabwo ari inshingano z'inama y'igihugu y'abagore cyangwa imiryango ya sosiyete sivile ahubwo buri wese biramureba Madame Yvette ijambo risoza murakoze ijambo ryanjye risoza ni ugushishikariza abantu ko uriya munsi ku cyumweru ku munsi mpuzamahanga w'umugore twese nyuma ya saa sita tuzaba turi mu midugudu yacu dufatanyirije hamwe kureba aho iterambere ry'umugore rigeze imbogamizi zihari ntazagire usigara murakoze cyane reka nshimire abantu baturutse abashyitsi bacu barimo Yvette wavuye muri CNF harimo Silas wavuye muri Rwamureke ndetse na Olive wavuye muri Care International kandi nawe wakurikiye BTN mu kiganiro cyacu tugushimire tukubwire ngo ukomeze ukurikirane gahunda zacu uko zigenda ziza byose biba bimeze neza kuri BTN njye na Jean de Dieu Byukusenge umunsi mwiza